Ni operasiyo ziri seriye ku mirongo imbere ku rugamba ndetse n'inkuru mbi cyane ku gisirikare cya M23 irimo kumvikana ku mirongo imbere ku rugamba. Natwe tugiye kuza kwibandaho muri raporo z'ingenzi zitugezeho kuri uyu wa kabiri ku itariki 17 ukwezi kwa 9/2024. Amarira ni menshi cyane ku ngabo za M23 muri operasiyo zikorewe aho muri Ngunga, Ndumba ndetse muri iyi misozi. Neza bivugwa ko zegeranye neza na Sake mu birometero hafi 12 gusa kugira ugere muri Sake. Mu nkuru zikomeje kugenda zihavugwa nuko harimo abasirikare barwana ku ruhande rwa Fardc, ingabo ziturutse muri Romania bazi nk'abacenshuro. Yewe hari agashya kabereyo, umwe mu basirikare b'abacenshuro yakoze akaza kubohora abasirikare bageze kuri 5 mu gihe M23 yo yisimbutsaga yewe muri propaganda zayo yongera kubyina intsinzi ngo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko nanone ngo ibyahabereye na kasa mutwe, abasirikare benshi baguye ku bwinshi, tuje tubigarukeho. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhare baza kwerekeza muri Sake neza gahari urukuta rw'ingabo za SADC guturuka muri Tanzania South Africa, aho hose harimo kugorwa mu buryo butangaje ndetse ikiswe ibikoresho biremereye cyane bikomeje kwinjira muri ibi bice aho neza ibirometero n'ubundi bigeze muri 17 kugira ngo kandagire mu murwa mukuru w'Ikivu y'Amajyaruguru na handi ni muri Goma. Aho naho ngo umutekano muri Sake ugomba kuba ari uw'ingenzi kuko ni strategic y'urugamba ngo yakwemeza neza ko ingabo za M23 mu gihe yaba ihigaruriye yaba biyoroheye ku buryo ngo yakwataka Goma mu buryo bukomeye, bikaza kuba bivuze ibindi bintu mu buryo bukomeye. Aha naho hagaragaye ikiswe deployment ya kasa murwe ya yindi rutura, natwe turaje tuyigaruke mu buryo bwimbitse. Si ibyo gusa, amakuru yacu turaza kuyasuriza aho muri Bwito neza aho ni ingabo za M23 zahindutse amarimbi yabo. Ese ni kuyihe mpamvu? Hari ingabo nyinshi z'abazarendo kandi zimaze iminsi zikorayo akazi katoroshye ku mirongo y'urugamba, harimo no kugenzurwa byeruye za uwazarendo. Turaje tubigarukeho. Ese byagenze bite? Ni mu gihe ngo hafashwe n'amatekwa nyinshi, byose turaje tubigarukeho mu buryo bwimitse. Rwongeye kubatumira abakunzi bakadasohoka mu bice muhererimo byose, muze twongeye duhurire hamwe kuri izi page ziremereye, byose bikubiye hamwe umutekano politiki na diplomasi. Mwebwe kudushyigikira mukanda like subscribe umunsi gato iyi video iyo tubana mu nkuru zigezweho umunsi ku munsi mu makuru y'ingenzi. Nibyo koko ibintu byongeye kubana imberenge bikomeye cyane abarwanyi murwe M23 mu bice bitandukanye, aho ni mu misozi ya Ngungu naho bita Ndumba. Aha neza ni mu rometero bike kugira ngo ukandagiye muri Sake neza rwagati. Aho neza ngo ni ingabo z'abacenshuro zongeye gutanga serivisi ku mirongo imbere ku rugamba bafashije abazarendo bamaze iminsi. Bivugwa neza ko batakaga bikomeye cyane murwe M23 ndetse bikavugwa neza ko basirikare benshi bagiye batakariza ubuzima. Aha imibare ya nyayo muri raporo y'ingenzi ikagaragaza neza ko hafi abasirikare bagera kuri 500 ndetse ngo banarenga bahatariye ubuzima muri iki cyumweru gishize guhera ku itariki nibura ya 18 kugeza kuri iyi tariki ya 17, nibwo ngo imiripuko umunsi ku munsi yaharangwaga mu buryo buteye ubwoba cyane ndetse ubwicanyi budasanzwe bugakorwa ku mpande zombi. Ariko nanone ku ruhande rwa Fardc ngo bakayihagararaho mu buryo bukomeye, ingabo za M23 yewe ngo zaje kwatikira mu buryo bukomeye kubera zagerageje kwihagararaho ngo bataza kuzaka kano gace, birangira neza byanze kugeza ku rwego rwa nyuma. Ubundi ngo baragenda barahapfira ivumbi riratumuka, imirambo ngo irimo kunuka muri ibyo bice ndetse ngo amafuso yikoreraga umunsi ku munsi. Aba M23 bo ngo akabo karashubutse ku ruhande rumwe nyuma y'izi raporo zigaragajwe. Ariko nanone ikiswe imiripuko karundura yakomeje neza ku munsi w'ejo ndetse no ku munsi wari ukurikiye ubanza niho humvikanye ikiswe operasiyo Ruto. Ariko nanone kubera propaganda sibinkomamashi za M23 bikumvikana neza ko hari abacenshuro benshi baje kugwa muri iyi mirwano ndetse abane bakaza gufata amatekwa
ariko ku ruhande rumwe na hatangajwe ikiswe operasiyo rutura yumvikanye umwe mu bacencuro wari ufite imbunda ari muri position ya snipers ubundi yewe akaza kurwana kuri bagenzi be aho neza neza aho bari babafatiye aha neza neza ngo niho M23 yahatirikiriye n'ubundi ubugera kabiri byanyabyo ukaza kuhatakiriza abasirikare babarirwa muri 49 kandi ari umusirikare umwe gusa urimo kubakoramo akazi gakomeye mu gihe ngo abacencura bagera kuri 7 yewe aribo byarangiye neza neza igisirikare cya M23 kibitseho mu buryo bukomeye ariko abandi baza kwirwanaho bari 12 5 babahohotse muri ubwo buryo iyo operasiyo ni imwe muri operasiyo zitangaje ndetse ngo zirimo kugenda zivugisha abatari bake ndetse ngo ibi noneho ngo bigiye gufata indi ntera mu buryo bumwe cyangwa ubundi sibyo gusa ariko noneho kuri rundi ruhande nyuma y'iyi operasiyo nibwo humvikanaga n'andi makuru yemeza neza ko ingabo za Israheli ziri muri uru butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu gufasha umutekano w'iki gihugu ndetse zigafasha n'ingabo za GR gukomeza gucungira umutekano bwana Fachi Beto Felix Antoine Tshisekedi umunsi ku munsi ngo zaba zigiye kwinjira neza mu bikorwa bigendanye n'urugamba gufatanya n'igisirikare cya FDC nyuma y'uko ku rundi ruhande maze humvikana andi makuru avuga neza ko izi ngabo za Israheli mu banga rikomeye cyane zaba zirimo gutoza abasirikare b'ingenzi hano ku mirongo imbere ku rugamba ba FDC yewe abantu ngo bamwe na bamwe barimo kugenda banurwanurwa mu gukoreshwa ibikoresho biremereye cyane bya gisirikare byose bikumvikana mu zindi ngingo ziremereye ibyo ngabo bidahagije ibyo byose bikemezwa mu ngingo z'ubutasi zikomeje kugaragazwa ku ruhande rwa M23 ariko nanone bikemezwa neza ko nabo ngo baraza ku mirongo imbere ku rugamba noneho ngo akabo noneho kaba kagiye gushoboka bya nyabyo ibintu byongera guhindura isura ngo bakava muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo kubwo n'ubundi subwabo sibyo gusa ariko noneho ku rundi ruhande kibumba neza neza aho naho hari urugamba rw'isibaniro abarwanyi ba M23 bagerageje kwihagararaho ngo bibabona iby'ubusa FDC iragenda barabacucuma ivumbi ratumuka byo nkaho bidahagije FDC irituriza iba nk'iya divansi nzisubira inyuma M23 ngo igirane kwa kundi ngo ikomeza kubirukankaho ubundi imbunda za mota zari zihishe neza neza muri pozisiyo muri tageti za M23 ngo zibakoramo akazi ivumbi ratumuka kugeza nubwo bamwe batangiye guta ubwenge bagatahirira hasi ibikoresho bya gisirikare bakirukanwa abarwanyi ba FDC baje neza neza barongera binjira ku kibuga cy'umurwano baza neza bundi busha ubundi barongera bararipurana ivumbi ratumuka M23 birangira icitse intege ndetse ngo inasize abasirikare benshi baguye ku mirongo imbere ku rugamba n'inkomero ngo zaruka mu buryo bukomeye FDC muri tekinike bise infiltration porero niyo ngo ikaba ari imwe mu zo barimo kwese ya ku mirongo imbere ku rugamba zimwe na zimwe zatangiye kubasaba isesifuru mu bundi buryo ku runo hane ariko nanone nyuma y'uko aha habereye imirwano inako muri sake humvikanye kiswe igiso n'amasasu ya yandi yavaga muri D30 imbunda nayo yageze muri sake bya nyabyo kandi ziri hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ku bwinshi ubyamenyekanye neza ko zirimo gushobora M23 bityo ngo kuzifashisha ngo yaba ari umugambi neza neza wo kumukomeza kubarimbura muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo sibyo gusa ariko nanone Felix Antoine Tshisekedi kumvikana neza neza mu bikorwa bya gisirikare bigezweho birimo byo gufatanya n'igisigaye cya Israheli ibyo byose byari bihagije gahubwo bikavugwa neza ko hari n'abandi basirikare mu banga baba barimo kwinjira kuri ubutaka ngo ku Rwanda ku ruhande rwa FDC mu buryo bukomeye wiri kwa Chiko Chitambwe nawe ngo yerekeje neza mu mujyi wa Goma mu banga rikomeye mu gihe bivugwa neza ko yagiye guhura n'umwe mu bakomeye bazanye n'igisirikare cya Kenya yewe yabagiye kubabwira ngo bisubirireyo cyangwa ngo ibintu byaba bigiye guhindura isura mu buryo bukomeye byose birimo kugenda binurwanurwa turaje natwe tugenda tubigenzura kandi amakuru
ingenzi turaza kuyabaguha mu makuru atanu. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, kwinjirane neza ku mirongo imbere ku rugamba mu butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ni update zikomeye n'amakuru y'ingenzi turaza guhera neza neza miteritwari ya Masisi, Rucuro ndetse na Goma. Ahose harimo kuvugwayo amakuru y'ingenzi akomeye ariko turi buze kwibandaho mu buryo bwimbitse. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, Felix Antoine Tshisekedi neza neza ibintu yabyegereje umutima kugeza ku rwego rudasanzwe, akomeje guha amacumbi abagendanye n'uburwanyi ubutegetsi bw'u Rwanda bose aho bariho bose. Byose byongeye kumenyekana mu zindi nkuru zikomeye nyuma y'uko Tracy Wagner, minisitiri w'ububanyi n'amahanga, amaze gucisha akarongo neza neza ku bigendanye n'ibikorwa ingabo za RDF bari barumvikanye mu banga rikomeye ry'igisirikare cya Fardc kuba zabafasha kurwanya umutwe wa FDLR muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Akavuga neza ko gahubwo ingabo za RDF arizo zikwiye kuva muri ubutaka bwa Kongo, bitabaye ibyo intambara ikaza gusozwa i Kigali. Aha ni amakuru y'ingenzi kandi agezweho akubiye hamwe umutekano, politiki na diplomasi. Mwongere muze muhurire hamwe kuri iyi paje turebere hamwe byinshi birimo kuvuga kuri izi ngingo ziremereye. 5/5 mwibuke kudushyigikira mukanda subscribe like munsi gato y'iyi video, tujye tubana mu nkuru zigezweho umunsi ku munsi. Ni ijoro ryo kuwa 16 umunsi w'ejo ryasize ibirindiro bya Bweramana bibarizwamo ingabo za M23 bitangajwe neza ko byamaze kugotwa n'abasirikare b'igisirikare cya Fardc kugeza na n'isaha nta musirikare n'umwe M23 wagerageje gusohoka. Yewe ngo ikiswe koridori zose bazifunze, haba koridori z'ibigendanye n'amajyepfo, amajyaruguru, burasirazuba n'amakurya, ngo ingabo za M23 bazihereje umwuka kugeza na nisa. Ariko nanone ku rundi ruhande bikavugwa neza ko hari technology ihambaye cyane irimo kwifashisha ku mirongo imbere ku rugamba itaramenyekana izina ryayo, ikaba neza neza yagose aba M23 muri ibi bice ngo ni ikiswe bimureya zirimo kugenda zicamo kabiri ugerageje guhunga urugamba hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ku ruhande rwa M23 yewe ngo ni ukumanika amaboko bitabaye ibyo ugahita mu rupfu byanyabyo. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, nyuma y'iryo gotwa rw'abasirikare ba M23 bahereye muri ibyo birindiro, bikavugwa neza ko muri iki gitondo cy'uwa 17 indege zikojeje ubucu zigera muri ebyiri ngo zigasuka amasasu menshi ku barwanyi ba M23. Imibare ntabwo iratangazwa ariko ngo basize ubuzima ndetse n'ibigendanye ntibiturika basutsweho bimwe na bamwe bufite uko ahunga agahungira mu mwobo. Ariko nanone nk'ibyo si byari bihagije kuko ngo akabo karashubutse ibyanyabyo, iyo myobo yashuhaga bakongera bakazamuka hejuru. Aha barongera babasharingaho ikintu cyiswe amabombe aremereye cyane yavaga mu mitutu y'imbunda za D-30 yewe zisakuza kubi aha muri ubutaka. Ntabwo byari bizwi neza ko naho zahageze hano ku mirongo imbere ku rugamba. Ubu imibare y'abakomeje kugenda bagenda banurwanurwa bimwe mu bitangazamakuru biri ku mirongo imbere ku rugamba bakavuga neza ko hafi aba M23 barenga 500 bashobora kuba baguye ku mirongo imbere ku rugamba ndetse inkomere zikaba ari nyinshi ku buryo buteye ubwoba. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, muri update zigezweho muri aka kanya twerekeze Masisi neza neza ahanaho akomeje kumvikana urugamba rw'injyanamuntu rwa rundi bise rutura rukomeje guhungabanya neza ba M23 ubu bakaba bahabutse abazarendo kugeza nubwo gukubatekereza byo byonyine birimo kubatera igihumure mu buryo umwe cyangwa ubundi kuko ibyo barimo kwakorera byo ngo nakasa murwe yewe ngo birenze ubwenge bw'aba M23. Bamwe mu basirikare bagera kuri 17 nababwiye bagiye bafatwa batanze ikintu cyiswe ubwino ku bigendanye n'abagenzi be bakomeje guhangana hano ku mirongo imbere ku rugamba mu gihe ngo bahagurukiwe muri ibi bitero bidasanzwe. Bakavuga neza ko ngo bamwe na bamwe barimo guhatirwa bikomeye cyane kwishora mu rugamba
kurundi ruhande ngo bamwe bakaba barimo gucukura amabuye y'agaciro muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo bikorwa byose ngo nibizwi neza ndetse ngo nibigeragezwa guhishwa mu banga rikomeye, ngo bakagaragaza neza ko barimo kurwana ku ruhande rumwe ngo barwanira uburenganzira bw'abaturage b'Abanyekongo. Ibyo basanze neza neza atari nabyo barimo bagamije, gahubwo nk'ikigamijwe yari cyiswe lobbying ikomeje kumvikana ku ruhande rwabo. Aha muri Masisi hagaragaye imirwano ikomeye hagati y'abazarendo ndetse n'igisirikare cya M23, aho abazarendo bagiye bafata bagakuriraho imisoro abaturage ku batangiye neza kubyina insinzi. Avuga neza ko abazarendo nari biryabo ngo bageranyije n'ukuntu bari babayeho ku duce turimo kugenzurwa n'igisirikare cya M23. Si ibyo gusa ariko none ku rundi ruhande muri teritwari ya Rucuro neza neza aho bita Kibirizi, Burindi, Busogo, Kibingo, aho hose n'abazarendo bakomeje kugerayo mu buryo bukomeye muri deployment bise Rutura, yakomeje kumvikana ko bakomeje nabo kwiyongera ku bwinshi muri ibi bice. Ariko nanone bakavuga neza ko ngo bagiye bashinga ibirindiro aharimo Kibingo, bakaba batatswe bikomeye cyane n'igisigari cya M23, bakirwanaho nabwo bakadivansinga aba M23 babarushije imbaraga mu buryo bukomeye kongera gutsinda urugamba muri ibi bice. Byongeye gusobanura ikindi kintu gikomeye cyane. Ariko nanone ku rundi ruhande ibikomeje kuvugwa kuri imihanda nuko umwe mu baminisitiri wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo w'ububanyi n'amahanga Tshisekedi wagina yaje gushinga agati neza neza bigendanye n'ibikorwa babeshiraga igisirikare cya Fardc ngo cyumvikanyemo ku ruhande rumwe ngo rwo gufasha igihugu cy'u Rwanda guhangana n'igisirikare cya FDL kiri muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu bikorwa byose mwumvishe nk'igisirikare cya FDL ngo nta kintu wagishinja ngo ku buryo ngo waza neza neza uko wiboneye ukaza ubashiraho igitutu icyo ari cyo cyose ngo ukazana ikintu cyiswe propaganda ngo uzitwaje warangiza ngo ukinjira nka leta ya Kongo gutyo gusa ngo bikugwe amahoro. Yaje kuvuga mu magambo akomeye cyane anashira akadomo kuri ibikorwa byose mwumvishe ko igisirikare cya RDF cyemererwa kuza hano muri ubutaka bwa Kongo ngo guhangana n'umutwe wa FDLR ku mirongo imbere ku rugamba. Ibyo byose ariko nanone bakavuga neza ko bamanza bakura izo ngabo za RDF ziri guhangana nabo muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ubundi nabo bakabaha ibyo bifuza yewe na FDLR ngo yataha ku bwiza cyangwa ku bubi mu buryo bwemejwe neza. Ariko nanone icyambere ni ukumanza bakora izo ngabo za RDF ziri mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni amagambo ya kasa mutwe yongeye gutigisa isi yose, yongera kwifata ku munwa mu buryo bukomeye mu bigendanye n'ibikorwa byose bya gisirikare, bagaragaza ikintu cyiswe ibiziti yuko ingabo za RDF zifatanya n'igisirikare cya M23 umunsi ku munsi muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ngo nta gushidikanya ndetse n'ukuri kwa nyako ngo kurahari Fardc ngo ubutasi yabufatirijeho burya mu buryo bukomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande reka tugaruke igoma. Mu joro nibwo hagaragaye n'ubundi ikintu cyiswe defense yo ku rwego rwo hejuru hose muri patrouille karabutaka ngo M23 bari bafatiweyo bagera kuri 24 bakabazwa ikintu cy'ingenzi ngo baba bazakoresha kugira ngo binjire mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri urwa mukuru wa Goma. Yewe byose ngo byamenyekanye noneho ngo patrouille ngo zirakazwa zigeza ku rwego rwa nyuma. Abasirikare b'abacenshuru barongera bapanga neza imbunda kabuhari ku mirongo y'imbere ku rugamba zimwe na zimwe ngo zagiye neza zikanga M23 ngaho bari bose ngo barimo kugenda batitira bya nyabyo. Birumvikana bazishyirwa muri position za nyazo ubundi ngo bakereka isomo rikomeye cyane ba M23 ngo bashaka kwigira karaye kajya he. Yewe ngo batake goma noneho ibintu byongera kujya irudubi noneho ngo ibintu byahita bihinduka mu buryo bumwe cyangwa ubundi
ndetse n'intambara mwise rutura bose bakomeje kumvikana neza ko Félix Antoine Tshisekedi ngaye bikiye neza ba M23 natunga kazayisoreza mu gihugu cy'u Rwanda Kigali byose ngo byahite bitangizwa igitaraganya nani kintu byitaweho mu buryo bumwe cyangwa ubundi ko nokwitonda igisirikare cya M23 cyongera kubirirwa mu busesenguzi bukomeye kugendanye n'ibikorwa byose bya gisirikare iki gisirikare kizimba mu munsi ku munsi gakabo kazashoboka kandi ngo byose bizarangira abanyekongo bongwa icyo bagomba gukora ngo mugomba kuba mufatanya n'ubutegetsi bwanyu mukarwanira neza ubutaka bwanyu kubigendanye na M23 byo ngo nibe bashuke kuko ngo ibyo byose mwazabyicuza mu buryo bukomeye ibyo byose byumvikanye mu zindi nkuru singingo ziremereye cyane zaganirwaho gahon muri bitangazamakuru si byo gusa ariko none kuri urundi ruhande